Uyu munsi tugiye kwibanda ku bagabo cyangwa se inama zishobora gufasha abagabo. Abagabo benshi bagenda bagira ibitekerezo bitandukanye bavuga bati abenshi muri rusange bafite ikibazo cy'uko batakibasha gutera akabariro neza. Ingufu za kigabo zikagenda zikaba nkeya. Hanyuma rero abandi nabo bakaba bafite nyine ubwambure cyangwa se imyanya y'ibanga yabo itameze neza kubw'impamvu zigiye zitandukanye. Abenshi muba mwaragiye muhura n'ibibazo byo kwikinisha kubera rero uzabanza ushakira ikibazo mbere na mbere uvuga uti se ikintu gituma numva ntashaka kuryamana n'umugore wanjye bituma ntagira apeti ni ikihe. Nubona ko mu rugo nta kibazo ufite nyamadamu, nta ntonganya zihari, nta stress mu kazi, nta wugutonganya buri munsi, nta wugutera guhahamuka buri munsi, aho ngaho uzaba ukeneye uru ruvange rw'uyu muti buzagufasha. Uzamera neza, uhagarare wemye kigabo, umva ujye ubishaka kenshi, ujye ubishaka kandi cyane, kandi ubikore utinde kurangiza, ubikore nyine ubikore neza nk'uko ugomba kubikora. Tubaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV, turabasuhuje cyane, turabasuhuje karibu rwose, karibu cyane cyane abantu b'igitsina gabo. Mukore subscribe, mukore like, mukore share kugira ngo ibiganiro bishobore kugera ahantu kure, kubera yuko ni ibifasha abantu batandukanye mu buryo butandukanye, cyane cyane bwo kubaka umuryango ndetse ahubwo muri rusange byo kubaka umuryango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ku bayisilamu bagenzi banjye aho muri mu bice by'isi bigiye bitandukanye. Hanyuma rero n'abandi mwese muri rusange bakunze Umurimbo TV, mbifurije kugubwa neza no kumererwa neza. Abo bitameze neza nyine mugire kwihangana, mugirire icyizere Imana, kubera yuko niyo idukemurira buri kibazo cyose waba ufite, uko wakwigira kose birangira Imana ariyo igomba kugikemura. Rero dusaba Imana cyane kugira ngo ikomeze tworohereze imibiri yacu imererwe neza mu buzima bwacu, duhe kubaka ingo zikomeye kandi ziramba, hanyuma ituhe kugira imico myiza ikomeze itworohereze, duhe gutungana, idushoboze nyine, kubera yuko hari igihe twebwe tugerageza ariko ugasanga kubw'intege nke nk'abantu ntabwo biri kugenda neza. Ndabakunda cyane rero murambisubiramo. Uyu munsi nk'uko nabibavuze karibu cyane abagabo, ariko n'abagore ntabwo muhezwe, kubera yuko nk'uko muri ba mutima w'urugo cyangwa se mufite inshingano nyinshi mpora mbivuga, nta kintu na kimwe utakora wafasha umugabo wawe igihe afite ikibazo, mu gihe waba warebye ino video. Twagiye dukunda kwakira ibitekerezo by'abagabo batandukanye bavuga bati ariko se kuki mwibanda ku bagore cyane, ni ukubera iki? Uyu munsi tugiye kwibanda ku bagabo cyangwa se inama zishobora gufasha abagabo. Abagabo benshi bagenda bagira ibitekerezo bitandukanye bavuga bati abenshi muri rusange bafite ikibazo cy'uko batakibasha gutera akabariro neza. Ingufu za kigabo zikagenda zikaba nkeya. Hanyuma rero abandi nabo bakaba bafite nyine ubwambure cyangwa se imyanya y'ibanga yabo itameze neza kubw'impamvu zigiye zitandukanye. Abenshi muba mwaragiye muhura n'ibibazo byo kwikinisha kubera ubusiribateri cyangwa se murabizi yuko ubwonko bwacu icyo ubuhaye burakira nyine, maze ahasigaye bukakuyobora koko, ugasanga uri gukora n'amaso cyangwa se uri gukora ibintu utatekerezaga ko wakagombye gukora. Mu by'ukuri kandi ubizi ko ari bibi, abantu bagiye bahura ingaruka zo kwikinisha. Hari n'abantu bavutse nyine ugasanga ibintu byose nyine ni amahirwe, ugasanga wavutse nyine ubwambure cyangwa adonko umwanya w'ibanga wawe nk'umugabo utameze neza. Hanyuma igisubizo rero nta kindi, nababwiye yuko mbanza nkagerageza cyangwa se nkakora ubushakashatsi ku bintu bitandukanye nagiye mbona abandi bantu bakoze, nkavuga niko se biriya bintu koko nibyo, nkumva mbishidikanyijeho. Kugira ngo rero nze nkubwire ibintu ntashidikanyaho, ndabanza nanjye nkabikoreraho ubushakashatsi cyangwa se nkabanza nkabishakaho ubuhamya bwizewe, nkabona kuza kubikuzanira hano. Nk'uko mubibona dufite ibintu bitandukanye hano imbere yacu tutagiye kure, dufite igitunguru rero numbona hano mfite quantité nke cyangwa se urugero rw'ibintu bikeya, ni uburyo bwo kwiga, ni bidufasha nyine mu mfashanyigisho zacu.
ariko ushobora kubyongera. Ndagenda mbibabwira uburyo ugomba kubikora. Mujye mukurikira video muyirangize, kubera yuko ushobora kwihutisha video icyari kukugirira akamaro kikagendamo. Dufite indimu hano. Indimu ni ikiribwa gifite akamaro gakomeye cyane ku bijyanye n'ubuzima bw'umugabo nyine n'ingufu za kigabo. Nyine ni urubuto rukomeye cyane. Noneho ubwo abashaka kujya mu bisacinga ubyo abahanga babivuzeho, muzajya musoma bitabo cyangwa se mujye kuri internet mubikorera mugire research, muzajya mubibona. Hanyuma hakaza nyine tangawizi. Ni ikintu gikomeye cyose, nzi ukuntu abivuga. Tangawizi usibye no kuvura, nibyo ivura n'indwara zikomeye cyane nyinshi, ntago wabara ubwoko bwo tangawizi ivura. Hanyuma tangawizi rero ikaba nayo ikungahaye cyane ku buzima, ku buryo bwo gufasha ubuzima bw'umugabo n'ubugabo muri rusange. Ubugabo nyine bavuze ubugabo bw'umugabo, muhita mwumva ibyo ari byo, ni wa mwanya w'ibanga cya gitsina muri make. Hanyuma rero hakaza tungurusumu. Umva tungurusumu uko wayi, uko sinzi uko yo nayivuga ngo ibyayo mbirangize. Tungurusumu ni ikintu gikomeye, ikintu gikomeye pe cyane, kandi cyane kubera yuko yo niyo wanayikoresha yonyine irahagije, ku buryo hari uburyo ushobora kubyuka ukayifasha mu gitondo, ukayikatakata, ukayihekenya ubishoboye. Ubishoboye warangiza kuyihekenya ukayimira, wamara kuyimira ugafata ubuki ukaburigata kugira ngo itakomeze kuzanira wa mwuka mubi mu kanwa. Hari n'utundi tuntu duhumuza mu kanwa ufite nk'umwenyu ukawuhekenya, umva byose bita bigenda neza. Tungurusumu pardon ni umuti ukomeye cyane ku buryo ufasha umugabo gukomera, nyine akitwa umugabo kashinga icumusha, ukaba umugabo nyine ukomeye uhamye, wuzuza inshingano mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se mu mabanga yo mu cyumba cy'abashakanye. Hakaza rero kino gitunguru cy'umutuku. Iki gitunguru cyawunya ruje cyangwa se igitunguru cy'umutuku, rero reka dukire mu Kinyarwanda byorohe. Iki nacyo kirakomeye cyane, kirakomeye nyine, kirakungahaye nacyo mu buzima cyangwa se kuba cyubaka ubuzima bw'umugabo, ndetse gifite n'akamaro kanini gatandukanye, yewe si n'umugabo gusa ndetse n'abagore muri rusange. Ibintu birabafasha bitewe n'ukuntu biteguye, bishobora kuba umwihariko w'umuntu umwe, umugabo cyangwa se umugore, bitewe n'ukuntu biteguye. Oh my god. Hanyuma rero hakaza ubuki. Ubuki bwo nyine ni umuti, umva muri rusange ni umuti ukomeye cyane, uvura indwara zitandukanye zirimo amakanseri, zirimo ese ntago nyine nabyo nabitondagura ngo mbirangize, ni hahandi muhita mumbwira ngo ndarondogora. Ubu ngubu rero mwanteye kuzajya mvuga ibintu nyine ntisanzuye, kubera yuko ahari ukuntu abantu bakubwira ibintu ukumva urababaye, kandi disi wabikoranye umutima mwiza aribo ubikorera. Gusa nanone ugomba kubahiriza cyane cyane ibyo abantu bona bifuza, nanone nturengere. Ibi rero nibyo tugiye kwifashisha kugira ngo dukore umuti wacu ugiye kudufasha kugira ngo ubuzima bukomeze bube bwiza. Ukuntu rero utegurwa nibwo ngiye kubereka ahangaha. Donc mba namaze n'ubundi gukaraba neza kubera koza bino byacu. Yego. Urafata igitunguru, reka maze nkikate wenda kugira ngo bigende neza. Ufata karapi ukagira igitunguru cyawe ukakirapa, kino kiba cyeze neza kabisa.
dore ubu ngubu kiba kiri kugenda kibyara amazi kiza neza kabisa kikazana na ji. Wenda reka ndekera ahangaha kuko turi kwiga. Hanyuma nkishyiremo hano. Kuvuga ngo buri kintu cyose kiri aha gifite akamaro kacyo. Reka dukurikize ino tangawizi. Ino tangawizi rero ntabwo ari ngombwa kuyiharura. Urayoza neza kabisa ukayikuba pe ntabwo ari ngombwa uyiharure. Hanyuma yo ukarapa. Muri utu tuntu dusa nk'aho ari tunini kuko rape ifite utunini udutoya cyane ikafite n'utu ngutu duto ariko mu rugero tangawizi uyirapira hano twagi nabyo nabishyizemo ahangaha nika nkurishyize yitungurusumu yacu nayo nyirapire muri aka ngaka gatoya ukuntu uyu muti wacu ukoreshwa nugufata nkuko nababwiye ibi yiko bibiri binini mu gitondo hanyuma nibiyiko bibiri nimugoroba ugiye kujya kuryama mbere yuko uryamaho iminota 30 ukabifata ukabirya hanyuma ntugire ikibazo cyari cyo cyose kubera yuko twavanzemo biriya bintu ruvangitirane rwa biriya bintu harimo n'ibintu bifasha kugira ngo umuhumuro mubi utazamukanwa harimo burabuki ndetse na tangawizi n'iriya ndimo bininda ko umuntu ashobora kugira umuhumuro mubi mu kanwa uterwa wenda na ziriya tungurusumu nuko nguko rero bigomba kugenda ndumva hari ni ibyo ngibyo nuko nguko ugomba kubifata nubishobora ufite umwanya ubaye uri nk'umuntu wenda utaburi ku kazi wakora mu gitondo saa sita na nimugoroba hanyuma ukabikora icyumweru kimwe cyonyine uba wamaze kubona ibisubizo hanyuma washaka gukomeza nta kibazo iyi miti ni imiti iri natirere rero ifasha no mu ndwara nyinshi cyane zitandukanye wakomeza ukajya uyikoresha buri munsi nurangiza icyumweru cya mbere ubona iminsi irindwi ukabona haracyabura uzakomeze wongere ubona icyumweru cya kabiri ariko rwose nyuma y'ibyumweru bibiri uzahita umbwira cyangwa se nutanambwira nta kibazo uzaba umeze neza kuko nicyo mbifuriza murakoze turi mu mfashanyigisho reka ndekere izi ngizi murazibona hanyuma nazo ndaza nzishyiremo hano fata indimu yacu imwe tuyikate muri ubu buryo
urabibona uko nguko ikase hanyuma ya ndimu yacu nayo turayifata tuyishyire mahangaha aha ni hatari cyane hanyuma rero ni turangiza ibintu turabifata tubivangavanga hanyuma reka rero mbaganirize aha ngaha ndimo ndavanga bino bintu ni ukuvuga ngo mw'abantu reka mbabwire uburyo ibi bintu bitegurwa aha ngaha ni imfashanyigisho twakoraga ariko ku muntu ugiye gukora umuti urafata ibitunguru bitatu binini ubyumve neza bitatu byeze neza bimwe biba byaratukuye hanyuma ufate indimu ebyiri ufate tungurusumu urabona hari igiro bigira amagarama ngaho imwe ukabyarawe tuvuge reka tubare irobo kugira ngo wenda ne gutekereza ibintu byinshi irobo ya tungurusumu ukayikatamo kabiri igice cyayo rero hanyuma igice cyayo urakirapa ni icyo ngicyo nacyo ubukeneye nurangiza ubwo no kuvuga indimi ebyiri ibitunguru bitatu na tangawizi nayo urafata inusu igice kinusu ubwo ni irobo ipimi irobo simba nibuka amagarama bipima mu mbabarire hanyuma rero ibyo bintu nibyo ukeneye numara kubikora hamwe ubyoze neza ubikorere isuku neza nkuko nabiberetse numara kubikora ubirape numara kubirapa na za ndimu zawe nyuma yabyo uzikate uko ari ebyiri nyuma y'ibyo ngibyo byose numara kubikata ubivangavange havemo uruvange rumeze uku nguku hanyuma ni hakavamo uruvange rumeze uku nguku murabibona wabivanze byose neza fresh urahita cyangwa se uzahita ufata ubuki bwiza murabona ko ari bwa buki bwiza bw'umwimerere urabona ko nubumeze urafata ikiko kimwe twagiye iyiko bibiri ngewe reka ndekera ahangaha kuko turi mu mfashanyigisho nakoze ibintu bikeye ubu nk'ubu ngubu ngenkizemo na bwinshi nari gushyiramo ikiko kimwe n'igice kubera ko ibintu byanjye murabona ko ni bikeye nindangiza nongere mvangavange mvange neza kabisa hanyuma rero muri bya bintu byose wowe wakoze ushaka agasorori keza gafite n'umufuniko akaba ari byo ubivangira aka ariko ubivangiramo ya iba agasorori cyangwa se agasafuriya cyangwa se akandi kantu ushobora kubona nyine kakaba kuri ushobora kubivangiramo warangiza ukagurisha uko bizajya bipfundikirwa hanyuma ibi bintu uko nguko bimeze wow dore ukubera wabivanze havuyemo wa mutobe wo mu ndimu havuyemo wa mutobe wo muri tangawizi havuyemo wa mutobe wo mu bitunguru havuyemo na wa wundi wo muri zitatungurusumu warapse byose byabyaye umutobe urimo uko uvanga gutya niko uri kuvanga uruhurirane rwa bya bintu byawe byose wavanze and then ugashiramo ubuki nabwo bukaza nyine bukajyamo uzavanga nurangiza ubone biri guhinduka nk'amazi dore bimera uku nguku murabibona hanyuma rero ibanga ririmo ntabwo ibi bintu uzabivanga ngo uhite ubimara uzajya ukora iby'icyumweru cyose ni ukuvuga ngo izi tungurusumu n'ubu buki nibyo bintu bituma ibi bintu bidashobora kugira ikintu na kimwe biba ntuzavuge ngo byapfuye ngo byatakaje umwimerere reka urabifata ukabivanga muri iyo bakuri nka nababwiye cyangwa se muri ako kantu muzavangiramo uko mwe muzi ukuntu muzabivanga hanyuma rero nurangiza ujye ubyuka mu gitondo we mugabo ufite ikibazo icyo ari cyo cyose yaba ari ukugira imyanya yawe y'ibanga ari mitoya yaba ari ukugira idafite imbaraga yaba ari kwa kundi wumva nta katagu kigira utakigira ubushake bwo gutera akabariro ugasanga nyine uraho ngaho urishakisha ariko rero ibyo byose ntabwo biba ku muntu umeze gutya niba uri umuntu n'ubundi usanzwe ufite stress mu rugo ari intonganya hari ikindi kibazo kiri mu muryango gishobora gutuma utagira ubushake ntabwo ibi ngibi byagira icyo bigufasha kubera yuko ibyawe byapfiriye mu bwonko ntabwo byatewe na za ngaruka zindi zo kubura ubushake nyine bitewe
wenda n'uburyo bw'umubiri wacitse intege cyangwa se ari imisemburo yawe yagabanyutse cyangwa yahindutse. Rero uzabanza ushakira ikibazo mbere na mbere uvuga uti se ikintu gituma numva ntashaka kuryamana n'umugore wanjye bituma ntagira peti ni iki. Nubona ko mu rugo nta kibazo, nta kibazo ufitanye madamu, nta ntunganya zihari, nta stress mu kazi, nta ugutonganya buri munsi, nta ugutera guhahamuka buri munsi, aho ngaho uzabukeneye izi uru ruvange rw'uyu muti buzagufasha, uzamera neza, uhagarare wemye kigabo, umva ujye ubishaka kenshi, ujye ubishaka kandi cyane, kandi ubikore utinde kurangiza, ubikore nyine ubikore neza nk'uko ugomba kubikora, nk'uko wabikoraga na kera. Ukore amaturu ushaka mu gihe wumva mufite umwanya nyine. Ubu ngubu n'ikibazo cy'umwanya gisigaye ari ikibazo wa mugana gituma abantu kubera tekereza ibintu byinshi no gukora cyane, abantu tugomba gukora cyane kugira dushake imibereho, ubuzima burakomeye hano hanze. Hanyuma rero ariko icyo kintu ntitwirengagize ko ari cyo cyatumye duhura twese, umugore n'umugabo cyangwa se abantu bubatse bahuye kugira ngo icyo kintu gikorwe, akazi ibindi byose mukora bigenda biza bishamikiye kuri urwo rukundo mwabanje kunoza. Ni ibingibi rero ukeneye, nta ndumva hari n'abasobanuriye byimbitse cyangwa se byumvikana bihagije ku muntu utazirukansa video vraiment azaba ameze neza. Nanjye ibi ngibi rero n'umugore rwose ubishatse nawe kugira ngo uzamure ubushyuhe, ni ku bagore nabo birafasha, uzamure ubushyuhe bwawe, ugire santima nyinshi ziri hejuru kugira ngo ubukene umugabo wawe, kuko biriya bintu uko urushaho kubikunda no kumva ubikeneye cyane ni nako urushaho gutanga ibyishimo kuri mugenzi wawe kugira ngo muhurire muri icyo gikorwa. Ndabakunda cyane rero bagabo, ndumva mbasubije ahari, n'ibindi byose tuzakenera n'ibindi byose mwaduhaye mwadusabyeho ubufasha nabyo biri mu nzira, kubera ko ibiganiro by'Umurimbo TV ni buri munsi, ni igihe cyose twumva dufite icyo twabunganira tuzajya tuba turi imbere ya kamera kugira ngo dusangire ibyo byiza cyangwa se dusangire ubwo buryo bwo kubakana umuryango. Ndabakunda cyane, ndi Sauda imbere yanyu, hanyuma rero Imana ikomeze ibandarindire naho ubutaha. Bye bye. Birakazemo gatari ko biraryoshye.